Guhaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi, nizere yuko umeze neza aho uherereye hose. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri channel, ntugende utabaye umwe mu badukurikirana. Ikindi wibuke ukande ako kazogera kari aho hasi kugira ngo ujye ubasha kubona video mba nabateganyirije. Uyu munsi rero ndagira ngo nsubize ikibazo nabajijwe n'umwe mu bantu badukurikirana. Nawe niba ufite ikibazo ntiwibagirwe kunyandikira kuri Instagram yanjye yitwa Natasha Kiza gatatu, cyangwa se ukandikira aho nkorera ibyo kurya. Nabwo mfite yindi Instagram ya kabiri yitwa mu gikoni kwa Natasha Kiza, aho hombi wahabasha kuhandika cyangwa se wanyandikira kuri email, ndaza kwisiga aho ngaho nayo kugira ngo ubashe kumbona byihuse kandi nsubize ibibazo bimwe na bimwe, kuko ni benshi banyandikira kandi nkabasha kubasubiza. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo subize icyo kibazo umukobwa yabajije ati, ni gute nasubirana umusore twakundanaga kuko ndumva nkifite feelings ze kandi ndumva nkimukunze nkuko byari biri mbere. Nakoze ikosa rikomeye cyane ariko sinzi uburyo namwegera. Ni gute nabikora kugira ngo abone yuko mu by'ukuri nshaka kugira ngo umubano wacu ugaruke? Iyi video rero iribanda mu by'ukuri ku bantu bafite inyota yo gusubirana, kuko ni benshi bari mu bikomere by'urukundo. Akenshi ntago biba byoroshye kugira ngo utere intambwe wegere uwo mwatandukanye mukunzi wawe ako kanya ngo bihite bikunda. Aha ngaha ndavuga ku mpande zombi, mu by'ukuri murabizi ko habayeho icyo kibazo mu mubano wanyu, kandi mwembi mukuba mwumva yuko mufite inyota yo kubona yuko musubirana. Mushobora kuba muri ababyeyi mwubatse, uri umupapa cyangwa se umumama, mufite intego imwe yo kumva yuko mushaka gusubirana. Mushobora kuba muri ingaragu mutari mwashakana, hari ikintu cyaje hagati yanyu mwembi kikaba ariyo ntanda yo gutuma mutandukana. Nta kabuza rero izi tips zabafasha cyane niba koko mwembi mwumva mushaka kugira ngo mwubake urugo rwanyu cyangwa se mwubake umubano wanyu wongere ukomere. Ikintu cya mbere ugomba gukora ni kihe mbere yuko wegera mugenzi wawe? Wowe musore cyangwa se wowe mukobwa, uzi impamvu ki yatumye utandukana n'uwo mukunzi wawe? Uzi kosa ki ryabaye ryatumye biba intandaro yo gutuma uwo mubano wanyu usenyuka cyangwa se ku ruhande rw'abashakanye? Muzi impamvu ki yatumye mutandukana? Aka kanya rero niba waricaye ugafata umwanya uhagije ukamenya uti, niki nakoze muri uriya mubano, niki cyatumye usenyuka, icyo ni step ya mbere nziza cyane kuba umenya uti, niki cyatumye urugo rwacu rusenyuka cyangwa se umubano wanjye n'umufiance wanjye cyangwa se n'umugirlfriend wanjye usenyuka. Iyo step ya mbere rero kuba wavumbuye icyabiteye ni byiza. Noneho niba wakimenye, go ahead, genda ugikoreho, genda ugihindure. Numara kugihindura, urugero niba wari umuntu utongana cyane mu mubano wanyu, niba uri umuntu urwana, niba uri umuntu wacaga inyuma mugenzi wawe, niba iryo kosa uzi niba warivumbuye, ni byiza cyane kandi ukaba wifuza kugira ngo rihinduke, ni byiza rero ko urihindura mbere yuko utera iyo ntambwe yo kumwegera umubwira uti, reka twongere dusubirane. Ikintu cya kabiri rero hano ugomba gukora ni iki? Iyo wamenye ikosa wakoze ugaca bugufi mu by'ukuri, ntiyumve yuko niba atabikoze njyewe sindabikora, ariko uzi inyungu yabyo ni iyihe, niki gituma ushaka kugira ngo icyo kintu kibeho mu by'ukuri? Nuko wifuza yuko usubirana n'umukunzi wawe. Birababaza cyane gutandukana n'umuntu wakundanye. Iyo rero wamenye ikosa ryawe kandi ukaba wumva mu mutima wawe ushaka kugira ngo iryo kosa rihinduke, ni byiza yuko umwegera ukagenda ukamwaturira ukamubwira uti, ndabizi ko twabanaga, ndabizi yuko twakundanaga, ariko hari ikintu nkeka yuko gishobora kuba cyarabaye intandaro yo kugira ngo iyi relationship yacu isenyuke. Ishobora kuba harimo kurwana, ishobora kuba ari gusesagura umutungo, bishobora kuba ari ubusambanyi, you know, ugaca inyuma mugenzi wawe. So, iyo wabimenye rero ukagenda ukabisabira imbabazi, as long as mwembi mufite wa mutima wo kugira ngo mwongere musubirane, kuko bibaho cyane. Kandi niba ubona yuko mugenzi wawe mu by'ukuri afite gahunda yo kugira ngo asubirane nawe, nuko nawe umuhereza iyo chance. Kuko nutamuhereza iyo chance mu by'ukuri, nta munsi n'umwe uzamenya yuko icyo kintu kizahinduka cyangwa se icyo kintu
cyashize yuko kitakibaho. So ni byiza yuko umuhereza iyo chance niba kwegera akagusaba imbabazi, ndabona narahindutse, ndabona cya kintu nakoraga kitakiriho, mbigusabiye imbabazi kandi I promise you ntabwo kizongera kubaho. Ni byiza yuko umuhereza iyo chance yuko umwakira tena, noneho ukabanza ukareba yuko koko ibyo yavuze mu byukuri bitazongera kubaho. So ugumye rero kwitaza ntumuhereze iyo chance yo kwakira izo mbabazi ari kugusaba, nta n'umunsi n'umwe ibyo bintu byakongera gusubira mu buryo. Ni byiza rero kubabarira kugira ngo uwo mubano ugire icyo ubakomerezanyaho. Ikindi cya gatatu hano ugomba gukora, making a sure yuko niba mugenzi waguhaye iyo chance ya kabiri, niba guhaye ayo mahirwe yo kugira ngo mukomezanye, wongere witegure nkuko mwari mumeze mbere mugihura bwa mbere. Ongera wikoreho mufate ikintu kitwa date idasanzwe, mugende muhurira ahantu hadasanzwe, mugende peut-être niba unafite urugo ufite abana mu byukuri ariko mwatangiye kumvikana hagati yanyu mwembi, genda ushyire abana ahantu ushaka umuntu ushobora kuba gufasha, cyangwa se abavandimwe niba hari abari iruhande rwawe, cyangwa se ushaka umuntu uza kubagumana nabo mu rugo wizeye nawe. So ubundi wikoreho witunganye, witere parfum nziza, wikoreho wambare neza, ya kude foudre yakubonyeho bwa mbere yongere ayikuboneho, ukamwereka yuko mwitayeho, ukamwereka yuko wikozeho, you know, ntago wirekuye cyane, ntago uri hasi. Iyo date yanyu rero ihure ari ya special iruta nk'iyo mwari mufite bwa mbere mukimenyana, ku buryo ahangaha mugiye kwicara mugiye kuganira ntago musubiye mu bintu byahashize, ntago musubiye mu bintu byo kublamingana, you know, ni wowe watangiye ibi ngibi, nawe ni wowe watangiye ibi ngibi. Focusinga kuri iyo date mugiyemo, ubimenye yuko ari nka ya date ya mbere mwatangiranyemo, aho mubwirana amagambo yubaka, naho mubwirana yuko mugenzi wawe ari mwiza, yuko yambaye neza, you know, yuko ari umukobwa w'icyitegererezo, yuko ari umusore utagire udasanzwe, you know, amagambo meza cyane yubaka umwe muri mwebwe, aba ariyo aranga icyo kiganiro cyanyu cyo kuri date mwahanye nyuma yuko musabanye imbabazi. Icyo ni ikintu gikora cyane. So ikindi kintu cya nyuma hano narangirizaho, niba mwavuye kuri iyo date, make sure yuko mukipinga in touch. Ntabwo ari bya bindi ugenda ukicara mu nzu ugatangira gutekereza ati kuriya muntu koko namugaruye mu buzima bwanjye yakongera akankorera biriya bintu. Make sure ntuzane ibitekerezo nk'ibyo ngibyo, stay positive mu bintu byose ukora, umva yuko ibintu bishobora guhinduka kano kanya, yuko ibintu byose ntabwo bihora yuko ari bya bihe waciyemo, bwa bubabare waciyemo, bya bihe yakucishijemo, you know, making a sure yuko keeping in touch. Tangira wuhira urwo rukundo, muhamagare, ohereza za text message nziza, tangira umwereke yo kumwitayeho, tangira umwohereza ama flowers mu rugo iwe, tangira umukorere ibintu bisa nkaho muri gutangirana muri relationship nshyashya, kuko byose murabyumva ko ibintu byose byari byazimye kano kanya, ni nko gufata amazi umena ku rurabo, so kugira ngo rwongere rukure neza. So iki rero ni ikintu gikora cyane, you keep it in touch mu by'ukuri, nyuma yuko ibi bintu byose, izo etape zose eshatu maje kuvuga, noneho ukongeraho gu keeping in touch, conversation yanyu ikaba nzima. Iyo muri in touch rero ukamenya yuko mugenzi wawe yiriwe gute, yarayiye iki, yiririwe iki, you know, yakoze iki, ukamaking a sure yuko uri kudatinga de nouveau. Donc keeping in touch muri conversation yanyu, communication yanyu ijye hejuru cyane, trust yanyu ijye hejuru cyane, you know, ibintu byose ubyitangemo ijana ku ijana kugira ngo wegukane mugenzi wawe, kandi shyira mu bikorwa ibyo bintu wavuze. Niba wavuze uti nakwitinze kuguca inyuma, nakwitinze kukubita, nakwitinze gukora iki ngiki, ibyo bintu byose wavuze, ibyo bintu byose ubishyire mu bikorwa, wubehe uwo muntu muri kumwe nawe, umuha agaciro akwiye, kuko nta muntu ntekereza yuko wakwifuza kuba mu mubano urimo intambara, cyangwa se umubano wo kuguca inyuma, cyangwa umubano tuka cyangwa kugushyira inyuma, you know, buri muntu wese abashaka kugira ngo abeho neza mu rukundo yaba aherereyemo hose. Ibyo rero ni byo bintu nabateguriye uyu munsi, kubanza kumenya niki cyatumye umubano wanyu
uzamo agatotsi icyo kintu iyo wakimenye neza ni byiza yuko ugenda ukagisabira imbabazi wamara kugisabira imbabazi kandi izo mbabazi mu byukuri zikaba zikuvuyemo kuko ufite entere yuko ushaka kugira ngo musubirane usubirane umuryango wawe usubirane famiye yawe usubirane umukunzi wawe wari witangiye mu byukuri mwari mumaranye nk'imyaka 5 ariko mukaba mutandukanyijwe n'akantu gatoya mu gihe rero wamenye icyabiteye byose ukamwegera ukamusaba imbabazi nta kisa nabyo ikindi ukamekinga shua yuko ugize date itandukanye niyo wari ufite mbere ukamwereka yuko ari très important kuruta ibintu byose byaba bikunga ibintu byose byaba biri mu buzima bwawe kano kanya iyo date ikabimwereka yuko wahindutse ukirinda kumugarurira amagambo yo kumublaminga ngibi niko byagenze ni wowe wabitangiye niko byagenze gute iyo moment ikaba ari yo kugira ngo mwuhire rwa rukundo rwanyu mwibukiranye ibihe byiza mwongere mu datinge umunsi kuwundi ikindi kintu cyanyu mugomba kwitaho cyane kurushaho ikindi nuko ukeeping in touch na mugenzi wawe menya ni gute yiriwe ni gute akazi kabaye ibintu nk'ibyo ngibyo ubyiteho cyane umunsi kuwundi umuhamagare ntuterere iyo ngiyo cyangwa wongere usubize ibitekerezo byawe inyuma wibuka ibihe wabayemo ibyo byose ubisige nyuma yahuye kubera yuko uzi impamvu ki utumye usubira muri uwo mubano wawe nuko ukunda uwo muntu kandi umwifurize ibyiza nuko ushaka kugira ngo murerane abo bana ushaka kuba ubona yuko kano kanya umwe ari hano uwundi ari hano ukabona yuko mu byukuri bizanye urujijo hagati y'abana nuko ushaka kugira ngo wongere ugire umuryango wawe uharanire ukomere cyane nuko ushaka kugira ngo ukate imigozi yariyo yose ishora kuba ihererekanya generation kuri generation ukaba wifuza uti ntago nshaka kugira ngo ibi bintu bimbeho nuko wifuza kugira ngo ubuzima bwawe bukomeze neza ubone uri kurera abana bawe ubone uri ku bana n'umukunzi wawe ariko ntibibe nk'ikintu kigenda kirepeta kirepeta uzi neza yuko kibaho petetre muri famiye yawe cyangwa ahandi hantu nibi ngibi rero nabateguriye uyu munsi ni ukunze video y'uyu munsi ntiwibagirwe kuma thumbs up ikindi unsigire comment niki kindi ushobora gutekereza cyatuma usubirana n'umukunzi wawe aho hasi impereza technique kiwakoresha nawe kugira ngo zifashe n'undi muntu ushobora kuza kureba iyi video ikindi sharinga iyi video kuri WhatsApp yawe ndetse kuri social media zawe wabukoresha izarizo zose naho uta rero Imana ibarinde aho muri hose bye bye.